isomo ry'umunsi mwarenteza kwikaye Turasaba kugira ngo turebe igihugu cyacu reba ababyeyi batwite reba ababyeyi babuze imbyaro neza urebe n'imipaka tugire neza rwose urakoze kuko ubishije gusenga n'abacu ni ku bw'izina ryawe igihugu rugasoga cyo nari nanezi ndakundi wabaze ya Triga izuri bugabo Zakayo ari byo muzagumvaho kidige cyo kugira ngo tubashe kurambura Bakayo abakuru yiwe kugira ngo guve neza yego ya Zakayo ikuru ya Zakayo yanditse muri Ruka 19 ni sura 19 ugahera ugakurira imbe kugeza kuri 10 bakugageza neza ubugabo bita Zakayo ukabukabasha gusobanukirwa ya Zakayo yari umusore w'i Yeriko Yesu yumva amakuru ko ubwigisha Yesu azatambuka nuko kubera ukuntu yarishaga abantu bari benshi abona ko atazomubona yigira inama yo kurira igiti umunsi turihuta kubera ko ari umunsi wa mbere yurira igiti ko murayumva neza yurira igiti bita ubuvugu ya Uwe bachua, dagenda baba za utuwa za duke duke. Tubiki? Bachua. Ma. Bachua, bukiswari, bukiswa, bukiswa. Ya. Wanti yari kigizishuri kwa mazani, kini iraje mkuu. Igiti chubu bubu. Aru nida, yesa rata abuka, yesa raraba. Abazi kuraraba, arabu ngirati, Zakayo uruka, usidarari wawe. Zakayo uruka, nibzishi, mbzishi, aragenda akira neza, yesu neza. Ya, abazi kubuka akira neza. Zakayo ya gukoresha ikoro yari umuntu ufata ibintu by'imisoro yari umutunzi kandi cyane yafataga yajyaga n'abantu ibintu arangije abwira Yesu kubw'ibyishimo yahuye nazo abwira Yesu ati ibintu byose ifite ubutungo wacu yose ifite ndawupasuriraho kabiri abatishoboye abakene ibindi Ibyo yagiye uwo yagiye ajyaga azamukubira kane amusubiza ibyiwe Haleluya Yes Haleluya Azagwara Uyu azagwara mwari mihangana Okay Kunezerwa Ya Ndakeka bwumvise udusi navuze ko twigaga ibintu bitoya Nizere ko biri kwandika Uyu wacu wa Nizere araza gusobanura ibyo Nizere Ni umugwayi Ya Aha Hari uwaba ufite ikibazo hagati aho ngaho aje kubaza kugira ngo dukomeze naje baba sibaso fete kyo yego anti eh na zambaza bikurikiranye n'ibyo watubwishije hano eh Zakayo ko ari mugufi cyane eh ni gute batamwise gasongo cyari kibazo ndamwe mwambwe cyo kibazo no nuko ndumva bari kukibaza nyina kandi wamuvaye na bari bari bakaya mama wewe bari twa ganta amuvuye wewe ndumva ndumva bibaga sogokera ntibaga kwa ruze
I'm going to go to the house. Zakayo. I'm going to go to the house. Tugiye kwiga ku isomo rya kabiri turiga hejuru ya Samson. Samson.